Guys, hari abantu benshi bambajije ngo: "Ese ni gute wabasha kubika ibintu byawe ku email? Ese ni gute wabibikaho ubyikore?" Mbere na mbere naberetse ukuntu bafungura email muri telefone. Niba ushaka kubika ibintu ku email, urabanza ukareba niba ufite email yawe muri telefone. Naberetse uko bashyira ufungura email. Niba utabizi, reba kuri ino channel yacu, hariho ukuntu wafungura email muri phone yawe. Nawe ukoresha imashini, nawe mwese biriho, ni kimwe. Rero ni gute wabibikaho? Ngiye kubaha sample, namwe mubashe kujya mwakibikira ibintu byanyu kuri email kugira ngo mubashe kuba mwakongera kubibona. Mbese uraza mu mafoto yawe, cyangwa niba ese nakubwira ngo ese ikintu cyose waba ushaka kubikaho ni ikihe, ni iki? Ikintu cyose waba ushaka kubikaho wakibikaho bya nawe ubwawe ubyikoreye nawe. Mbese urabanza ukuremo ubu bwirinzi, nawe naberetse uko wabukora. Niba ushaka ujye kuri channel yanjye, urabona uko wakora ubwirinzi kuri phone yawe kugira ngo utazajya hagira umuntu ugucokoreza ibintu, nawe ubwawe ukabyikorera, bikagufasha, bikagira aho bikugeza. Mbese urahita uza hano, ni urugero twebwe tuje hano, ni urugero tuje hano ngaha kuri ibi bintu bitandukanye, sibyo? Dushaka kubika iyi foto, iyi n'iyi. Urabanza ukabiselectionna, wamara kubiselectionna uraza ukande hano, uraza uhita ukanda hano. Ku bantu batabizi, reka mbaze mbibereke. Uraza uhita ukanda hano ngaha kuri aka kantu aka. Numara kugakandaho barahita bakuzana hano. Nibakuzana hano rero, ikintu uri bukore ni iki ngiki. Urahita uza hano ngaha, hano urahita uza hano kuri email, email yawe uyikandeho, uyinjireho. Numara kwinjiraho urarindira gato kubera ikibazo cya connexion aba ari nkeya, ariko kirahita gishira. Urabona ahantu bahise bakuzana, ukande OK. Urabona ahantu bahise bakuzana, ya mafoto ngaya. Hano ngaha barakubajije ngo ese ugiye hano ngaha, bahita bakwereka email yawe ushaka kubyoherezaho. Hano rero bahita bakubwira ngo ushaka kubyohereza hehe? Hano turahita twandika ino email yacu n'ubundi. N'urugero dushyizeho ino email yacu n'ubundi, iyi turayikandaho. Hano rero bahita batubwira ati ngo object, turahita twandikaho foto. Campus email yo ushaka wayihora, si itegeko. Noneho nurangiza kubikora ibi ngibi, nurangiza gukora ibi ngibi, ikintu uri bukore ni iki ngiki. Urahita uza ukande hano kuri aka, reka mbaze mbabereke. Urahita uza ukande hano ngaha, aha kuri aka kantu ko gusendinga, urahita uza ugakandeho. Nugakandaho urabona ko ya mafoto agiye kuri email yawe. Ndagusaba nawe muntu mushyashya kuri ino channel yacu ibijyanye na Phone TV gukora sub kugira ngo ujye ubasha gukomeza kubona izindi videwo. Niba akantu kagufashije, twandikire muri comment. Niba hari n'ikindi wifuza ko tuzakoraho, watwandikira muri comment, nyuma tukazakuguhereza feedback y'uko icyo kintu twagikoze. Sa murakoze.